See, ndasaba Mana ungenda imbere, uru rugamba ndiho ndukore, umpe kuba muganga, undinde ko bincanga, mba ubuzima ho buzima. Abaza aho ndi binaniwe, basange ndimo nkora nakaniye, umpe kuba muganga, yeah. Mba ubuzima ho buzima. Ndoto zanjye, mbese uraho? Uribuka kera ukiri gatoya, akana k'amatsiko yuje ubwoba? Uribuka izuba rikiri imana? Uribuka ukunda gukina cyane, cyangwa wibagiwe urya utwanda ariko ukanguka bamutaraga? Uribuka umunsi wa mbere urwara? Ndoto, wibuka ukina saye, userera rwose, ubona ususurutse shahu? Wibuka isi ikikosa, utarisanga igusiribanga? Waba ubyibuka se ubwo shenge, utarigera ikibi mu bwawe bwenge, nyir'udutwenge muziranenge? Waba wibuka usa n'inyange? Ibuka n'umunsi wagannye ishuri, umunsi ndoto ubyirutse wemye. Ndoto, wibuka urimo wiga, ushaka rwose kuba ikirenga? Harya ntiwansabaga gusenga no gusoma cyane nkaba umuhanga? Nanjye unkundira ibyo nsaba atanga, kuko ndashaka kuba muganga. Ujye umpa kubyuka kare kare, sengerure ngabire ubwenge, nkarabe nkesha inyuma n'utwenda, Imana ikesha umutima wanjye, ngo ubwo mba niga mbe ndimo neza, kuko ndashaka kuba muganga. Ndoto, ntunyibagize abandi, njye ngira umwuka wo kuba neza, maze nibangana mbe ndi maso, twungurane ibituma dutsinda, kuko dushaka kuba abaganga. Yego ndabizi biba bigoye kwiyorosora agashuka, ariko shaho dore akakuga gafashe rwose amagara yagwa. Uramutse ukunze udutotsi cyane, ujye uruhuka n'ibyo uragoka, gusa bituzuyemo umurengwe, kuko urashaka kuba muganga. Kuba muganga si umunyenga, ni ukwitanga gutangaje. Amajoro utanga amagana menshi, amagara ari mu biganza byawe, amarira aririrwa imbere yawe, imitima ihagarara urimo ureba nk'aho uwawe bitawukanga. Si ibya bose, bisaba Imana kuremamo umuntu kuba muganga. Ndoto zanjye, nimba muganga, uzajya unyibutsa ko runo Rwanda rwangize ngo rutajya rusamba, ngo ahubwo aho ndi bajye baramba. Yego sindiho ngo mbe Imana, ariko nasa na mbikesha, maze iyo twagenewe ikagwira, nibyo dukesha burya abaganga. Erega ndoto, ngenda bikunda. Ubwo uzi ukuntu biba biryoshye iyo umurwayi waje agowe, arira cyangwa se adidimanga, amaraso ntaya cyangwa azenga, yanze rwose gutembera, nta sukari cyangwa ikabije, wamukozamo bwa bufindo ukabona atashye acika umudiho? Umutima wawe wumva ukeye, wumva utewe akanyamuneza neza neza, ukumva uruzuye. Yakureba aseka asa neza, amarira azenga umutima wawe kubera ukuntu yarimo arenga. Ibyo njya mbyibuka ndimo ngenda, nkumva nkunze kuba muganga. Ariko rero kuba muganga si igisivile kino gisanzwe, ahubwo ahari ryabikosi rya gisirikare ridasaza. Hari ubwo ntekereza iyo umuntu akugannye arembye, yakavuwe, ariko akaza atinze cyane, mbese ari mu marembera, nk'umuganga rwose ugakora cyane, ugakora hino, ugakora hirya, iyo mu Buhinde, iyo mu Budage, ushyashyana, ushyiramo akuka, ariko kuko yatinze kuza, akuka kanyuma ati: "Muganga, ibyanjye numva birimo kwanga, uzansezerera umuryango." Wenda wakomera by'akanya, kuko watojwe kuba nk'inkingi ngo ukomeze abantu n'igihe nk'icyo, ariko wicaye uri mu byuza nka cya gihe uryamye maze bikaza. Ndoto, ubyibuke ntakuruzi, iyo ubitekereje uracangwa, wumva utinye kuba muganga. Gusa njye byakomera nk'urutare, byaba bisaba umutima utumva, byasaba uwumva ntiwumva ucitse, byansaba ibitondo bitazi ibitotsi, byansaba imyaka itazi ibirori, yewe naho byasaba amajoro ntawe dupfumbatanye ndi mu biro, nzaba muganga kugeza mpfuye. Nzishima nduza atashye atamba, natemba asamba negure bambe. Nzaba agatambwe k'uwambaye imbago mbere, udupfubyi tutamenye ba nyina, isoko y'iminsi ya mbere ku isi. Nzaba ihumura aho adahumura, mbere agatwenge ka umusaza, mbere abatanzi n'abanzi bihwanye. Nzaba umunezero n'uwaba atazava yagira icyizere ko no mu buribwe nzamuba hafi, amasegonda yose yaba asigaje yumva ari wese yuzuye umuntu, nta byo kurambirwa kuba ku isi, yumva agishaka kunguka iminsi nyine, kuko nkunze kuba muganga. Nzaba muganga kandi shaka umwe w'umuhanga, ataruhora atanga transfert no ku byo yagakozeho ubwiwe. Nkazabaho ndi umumaro mu bantu kugeza umunsi nzatabaruka, nk'uko mbyiyemereye ubwanjye. Nzaba muganga kugeza ntashye. Mani, uyu munsi ntoye iyi ndahiro, cungira iteka undinde umunaniro, umbere ibitaramo niyo ndi mu biro, abanganye nkure mu gihirahiro, amagara ungabire amagana agirirwe, u Rwanda rungire nanjye urugirire, ngire umutuzo nta gihunga, oya ntigikwiye kuri muganga. Uzampe Mana kuba igisubizo, simbe byanshobeye na sinzi. Uzampe kurinda yanjye maraso, sinjye ndara ndi mu businzi, ngo buke njombagura n'ishinge, simbere abanjye umugabo ushinga babaho nta rugero nashinge. Uzampe kuzahora ibi mbikunze, nzabe muganga kugeza ntanze. See, ndasaba Mana ungenda imbere, uru rugamba ndiho dukore, umpe kuba muganga, undinde ko bincanga, mba ubuzima ho buzima. Abaza aho ndi binaniwe, basange ndimo nkora nakaniye, umpe kuba muganga, yeah. Mba ubuzima ho buzima. Ndasaba Mana ungenda imbere, uru rugamba ndiho. DJ Design on the beat. Ubuzima, ubuzima, abaza aho ndi binaniwe basange ndimo nkora nakaniye, umpe kuba muganga, yeah. Mu buzima, ubuzima.